Imana mwene Imana Mwiho muriho uraho urakomeye ndaho ndakomeye mu bicu bya gakondo hano mu cyanya Kigali cyasa bizeze na mututsi na nyampundu muraho turiho turakomeye rwose turagutse namwe natwe turaho harya ngo utuye ku musozi wa Kigali ntuye ku musozi w'umutima w'u Rwanda nuko nuko Kigali cyanjye Kigali cyanjye cyangwa Kigali y'Imana Kigali y'Imana nticyabwo ni Kigali cy'Imana uriye tuba tuvuga ngo ni Kigali yanjye nuko tuba dushaka kubyerekeza kuri mu Kigali ngo mu Kigali yayo kandi ntabwo ari uko byahoze ntabwo ni Kigali cyanjye na Kigali cy'Imana yego yego ariko se ko natwe turi muri yo nayo ikaba muri twe ubwo tuvuze ngo Kigali yanjye nkuko tuvuga ngo ndi oya bayitaga ayo mazina yombi yitwaga Kigali cyanjye cyangwa se Kigali y'Imana ayo mazina yombi yarakoreshwaga nuko cyanjye ariko ubu ni Imana yavuga ngo cyanjye ntabwo ari umuntu avuga ngo yanjye cyangwa cyanjye ni Imana yavuga ngo Kigali cyanjye ariyo ivuga twaba ariko tuvuga tukavuga ko ari Kigali y'Imana nuko nuko nako nako ubwo menye ngo ni ikesha mvugo nibyo ni ikesha mvugo rwose ngo reka twanamize rero yego yego mubyeyi muri none ndasa reka twanamize nuko nuko maze rero buriya nari mfite utubazo nashaka kukubaza nyine kugira ngo turebe tumenye mugukirwe neza ibijyanye na Musinga Yuhi Musinga Yuhi Musinga kubera ko ni umwami mu by'ukuri njyewe untangaza kubera ko yimye mu buryo navuga ko butangaje ubwabwo ndetse n'uburyo yategetsemo ategeka mu buryo atwara igihugu mu buryo nabwo budasanzwe ndetse wareba n'abana be ukabona ko rwose harimo ikintu cy'ubwiru kidasanzwe niyo mpamvu navuze ngo reka mwitabaze nk'umwenge umusobanurire ese kwima kwe ko hari abantu benshi bakujora bakavuga bati n'ubundi yimye reka tubyite ko ari ukwima mu maraso habaye urupfu wenda reka turwite rwa mukuru we Rutarindwa nkavuga nti reka ngusobanuzeho ugire icyo umbwira nanjye ngire mbese icyo nunguka kirenze buriya rero wa mugani ngo batabizi ushobora kutabimenya yego abantu benshi iteka usanga niyo abantu bigisha n'ibyanye n'ubwiyunge ndahaje nkariya za ngando za Mutobo cyangwa se no mu matorero cyangwa no mu biki abantu bakunda kwibaza ngo none se ngo ko ubu mwirya n'abanyarwanda banaje kera ngo kurucushu byabire turabiyobewe ngo jenoside n'ubutaha yatangiye kera no kwicara bitaha yatangiye kera bikanakomeza niko bajya bavuga yego bakanavuga we ntibazi n'ibyo inkota y'imbirima na matovu inkota y'imbirima na matovu aho umugabekazi ahubwo yaguye mu nkota murongwere se n'ubizi yego yego iya nabyo ni ibintu bimwe bijyanye none ukibaza uti amunyungura kandi kantu nibuka ko nigeze gusoma ngasanga ko ari ibintu byose by'uruhererekane bihera kuri murorunkwere kandi noneho ngira ngo niba ntibeshye ngira ngo yaba murorunkwere yaba ndetse na Kanjogera bombi ntarega akazi cyangwa nibeshye kuko ngira ngo murorunkwere yari rero umukondokazi ni umukondokazi we wari mushiki wa Rwakagara ninde ni Kanjogera mushiki we cyangwa ni umukobwa we ni umukobwa wa Rwakagara ni umukobwa wa Rwakagara akaba musaza na mushiki we ni mushiki wa Kabare ni mushiki wa Kabare yego none nkaba nibaza ko ese byaba byaraturutse kwa Rwogera kugira ngo bikomeze kuba uruhererekane
cyangwa bura rero ikibazo kirakomeye cyiza nateguye kugikoraho ibiganiro bibiri kijyanye n'ubwiru bwo ku rucunshu kimwe n'ibijyanye n'ubwiru bw'imbirima n'amatofu cyane. Iyo tubirebye mu buryo bw'amateka iyo badafite icyo bazi ku bijyanye n'ubwiru, amateka y'u Rwanda atera ikibazo abantu rwose. Ni nka kuriya amateka y'u Rwanda akomeje guteza ikibazo iyo twabaga tuvuga ngo impanuka, ariko ntitumenye ko ari impanuka by'ibanze. Ubona ko tumenye ko impanuka by'ibanze amateka y'u Rwanda batangiye kuba yasobanura ko bashaka bayandika bushya agira igisobanuro, sibyo? Yego yego. Ni nako bimeze rero ku bijyanye n'ubwiru wende bw'iby'imbirima n'amatovu binafatiye kubya nako byaje kugira ingaruka ku byo ku rucunshu. Ibyo byose bifite imizi kuva ku ngoma ya Rwogera, ariko bikagira imizi y'ubwiru n'ubundi. Yego. Yenda mbere ko tuzabisobanura mu buryo burambuye cyane kuko navuze ngo nzabigira ikiganiro, ntabwo twagikora tugiturutse mu ndasano, ahubwo twazagikora noneho ndasano ikazagiturukaho. Noneho icyo twavuganira muri make ni uko buriya ibyabereye ku rucunshu byaturutse imbirima n'amatovu nabo byaturutse kwa Rwogera. Aho Rwogera umwami w'umushumba agomba gukora inzira y'ishora yatanze atayikoze bitewe n'uko nyiramavugo Nyiramongi ari nawe wari mushiki wa Rwakagara yanze kunywa. Mu kwanga kunywa aho ugize neza uranyibukije niwe nari nitiranije na Murorunkwere. Oya, ubwo ni ikindi kintu. Hari dosiye ya Murorunkwere na Seruteganya nyiri ukwayo n'abasaza wenda ubu ngubanzira umbanje, yego, hakaba na dosiye ya Nyiramavugo Nyiramongi na musaza we Rwakagara irimo n'abiru bandi kimwe n'ukuntu dusanga na dosiye ya Bakabare na Bakanjogera n'ubwo na Musinga n'abandi biro nka Rukangira Shyamba bavuna inka bagurutse bavuna ingoma ngire ngo nayo ni dosiye ukwayo, ariko zose zifite imizi kwa Rwogera. Yego yego. Ariko ni imizi y'ubwiru ntugire ngo iyo tubirebye mu maso y'ubwiru ibintu bitandukana cyane uko twari tubizi biranyurana. Buriya rero niba Rwakagara ari musaza w'umugabekazi wanze kunywa yanze kunywa, ariko abibuzwa n'iki? Abibuzwa n'uko buriya Rwogera yari afite umuvandimwe witwa Nkoronko. Yego. Nkoronko ari muri umuna we bose bakaba nyine bene Nyiramavugo. Ariko Nyiramavugo na Nkoronko niwe bitegekeraga igihugu. Bari barabujije ijambo Rwogera, ariko bamuza ijambo nawe araho nasomye naguciye mu ijambo ngo ubundi ngo Rwogera yari umwami w'amahoro cyane ngo ku buryo yarabihoreraga bakagira ngo ibyo akora ibyo bakora ntabizi, ngira ngo hari n'ahantu bajya bavuga ngo hari umuntu wari ugiye gutangwa ahuye na Rwogera ngo aramubwira ati ngo niba aramubwira ati nyagasani nagira wowe ukankiza ku umwanya ntukizuru ukizuru uwo yari agiye kumutanga. Noneho bagenda ari kumwe n'uwitwa Buhaki, umutwa wagomba kujya kumwica akutana na Rwogera sinzi baravuye mu muhigo. Noneho Rwogera ati sha ati ukizuru bikugenda igihe bite, undi ati rero ati nawe urabona ibigiye kumbaho, ati ariko ndakugira inama rero nk'umwami warazwe igihugu nyir'igihugu igenda ugabane abanyarwanda na nyoko ababice abaho bakize naho nutinda hantu hose bakumarana. Nawe Rwogera ati reka nkubwire rero ati mbere ko ngabana na mama kuwa mbere ubaye mu banjye abaye wowe ati ngwino nkurikire nuko yakukijije urumva ibintu by'u Rwanda hari aho bigera rwose bikandyohera. Rero ubwo twivugiraga ikintu twavuga ko umugabekazi afatanije n'umuhungu we Nkoronko babaye nk'abambuye batwaye ubwami Rwogera.
ariko rwogera nawe arabihorera nyine koko urumva mukuri babaga babutwaye nabiru abiru bategura kubihorera gusa ariko bakagomba kubata mu mutego ubu rero nyiramavugo yashaka ko uzamusimbura ku ngoma uzasimbura rwogera ku ngoma yaba nk'umuhungu wowe witwa Nyamwesa. Aha, Nyamwesa nawe ndumva naramusomye. Nyamwesa rero akaba yari n'ifuti ya nkorongo cyane. Kandi nyine akaba afite nyina w'umwegakazi. Ubwo byari binejeje cyane nyiramavugo. Yarabishakaga. Ariko ugogera arwara cyane mu kurwara bifuza ko abiru batashaka ko atanga nyiramavugo atanga. Arango. Nabamushyiriye uburozi mu mwijo ngo ngufa tubanze mu mweho. Bamwe bakajya na. Nanone aho hari akabazo. Abavuga ko ngo rwogera yaba yarwaye igituntu. Ibyo nibyo cyangwa abandi bakavuga bati baramuroze. Oya yarwaye igituntu. Nyine bavuga ko bari cyo bamuroze bo kwa rugereke ariko bavuga ariko yarwaye igituntu. Icyamwishe ni igituntu. Igisigaye ni ukumenya niba yarakirozwe cyangwa atarakirozwe. Ku igituntu kibaho. Ikirandurwa gusa nta n'ukuruze gusa ariko babigendeye yuko ari umuntu witwa Rugereka ntabwo ari Rugereka ni nyirawo ni Nyarwaya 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 Urutesi Urutesi kuko buriya aho Nyarwaya Nyamutezi na Nyarwaya Rutesi na Nyarwaya Karuretwa ariko ababeho mu gihe kimwe ni Nyarwaya Nyamutezi wambyariye ingabo na Nyarwaya Urutesi wabyavu uwo rero wabyavu ari mwene wabo hafi na nyina amavugo yari amuteteje akaba n'umukwe we yaramuhaye n'umukobwa ngo amurongore yego yego iyo rero witwa Ishongoka ngire ngo yego umukobwa nyine wa Gahindo narwo na nyiramavugo yego none ubwo icyabaye niki nuko Nyarwaya yabaga ari kumwe n'umugabe kazi nyiramavugo bagadugereza ibintu uko bakagira ibintu batatu nabuke hamwe n'abankorongo none akajya agera nubwo atangira kujya avuga nabi rwogera kwa nyiramavugo yego sinzi icyo ngo rwogera yize kumubwira ati jati ne undi aramusuzugura kuko azi ko ari kumwe n'umugabe kazi kandi ntacyo yamutwara nibwo rwogera afashe akantu yari afite akamutikura rero mu rubavu ako kabando arwara icyo gisebe Nyarwaya niyo cyaje no kumwica ubwo rero yapfuye akorera mu rubavu asa n'usho n'igituntu nk'uko nguko none na nyuma rero rwogera aza kurwara igituntu bavuga ngo niba nshya kindi bamutereje bamuruzi nawe wabikurya mukuri ati nabo kwa byavu na Nyarwaya Rutesi kikaba cyaza ngo na Rugereka Rugereka niwe wasimbuye Nyarwaya Rutesi ku butware yari mwene nyina ngire ngo yari mwene nyina nova ko rero bahoreye Urutesi Nyarwaya baroga rwogera igituntu ariko mukuri ntabava ko ari biragoye kumva ngo yakimuruze kuko tuzi ko abantu benshi bishwe ari igituntu uburyo busanzwe yeye ibyo tubyihore rero ariko twavuga nuko kuva ku ngoma rwogera umugabe kazi yanze kunywa agira ngo tende rwogera natanga asiga amenye ko rwose ari Nyamwesa ugiye ku ngoma kubera ko nyina n'undi ari mwene wawe nyina amavugo yari umwegakazi yanga kunywa rero mu kwanga kuwakomeza kwa kunywa rwose kurinda ubwo abo abimubwiraga n'abamushyiraga uruzi n'iki byose yarabicaga yarabimenyaga biba ngombwa ko musaza we ari umwica rwakagari ku nyungu z'ubwami ku nyungu mbese ni nk'aho musaza we yabaye nk'umukebura ku nyungu z'ubwami kuko nta mugabekazi ugomba kubaho nyuma y'umwami kandi nta mugabekazi ushobora kubona umwuzukuru wari umwami kirazira
nonora nibwo bamuha bikaba byarasiguraga iki kwa nyine ni ukubwira ubumeze nuko umwami yibyara umwe sibyo urumva rero nta mugabekazi ubu n'undi mugabekazi kuko byabyara mahari ariko byaturutse ku ngoma ya Mutara Semugeshi ku ngoma Mutara Semugeshi uzi ko umugabekazi wa Mutara Semugeshi ari Nyirakabogo nyina ari Nyirakabogo ariko kandi Nyirakabogo akaba nyina wa Ruganzu ari we Nyirarumagara akiriho kandi ari umuntu uzi ubwenge na ndetse Ruganzu yari yarabwiye mu murage araze Mutara Semugeshi ko azajya agisha inama Nyirarumaga ari umunyabwenge rwose no gukomeza kumugisha inama n'abantu bose bakagikomeza kugeza Nyirarumaga ari we bareba noneho bibabaza cyane umugabekazi nyina wa Semugeshi Nyirakabogo agira ishyari atangira kugera nibwo bavuze ko amarira ye yari yateje amakuba mu gihugu uzi ko yabyimbye ijisho Mutara Semugeshi habaye n'ibyorezo n'ibiki byose bakurikiranye basanga ngo ni amarira y'umugabekazi yaguye ku butaka ku Rwanda nibwo rero mpande yari usanga umwira umukuru yahise asanga Nyirarumaga arimo ati rero utuye umuntu ntabwo twazamukiriye umugabekazi ka Nyirakabogo ngwino twigendere nkuvane mu Rwanda bashore ni nk'abagendi bave mu Rwanda nibwo bagiye bakamukakanya rero bakagira iriya bagira za kibona bumvise inkuba zarakubise noneho ngo baramubura arazamuka nibwo bavuga nyine ko Nyirarumaga yazamukikiyeho ntabwo yabuze bari bageze aho mu bufundu oya n'abari mu bufundu ari muri nyine muri za Nyaruguru bambutse cyangwa cy'akagomba akagomba cyane akagoma hafi akagoma nk'hafi aho bari akagomba n'ari kagoma hafi y'akanyaru hafi niho ngo yazamukiye ibyo biranditse mu bitabo bya 1332 se kuvuga ngo ni iki ubyo twakora rero nuko ubyagaragaye kuva icyo gihe byemejwe ko nta mugabekazi ugomba kubona undi mugabekazi ubwo niyo mpamvu nyine ubwo byatuzi kunyura mu magana Nyirakabogo biva umuhana nuko ku ngoma zikurikiyeho nyiramavugo na ubwe ntishobora kubona nyimurunkwere niyo mpamvu rero yagombaga kunywa byanze bikunze baramunywesha yanze bakoresheje umubirikira bamufata bakoresheje umubirikira bamunigije amata menshi yacira atamata menshi mu Rwanda mu kecho kugira ngo mbega adateruze umuvumo icyo twavuga rero wenda twihuse ni uwo kuva aho ngaho Rwogera amaze kubona ibibazo ateje uwo mugabekazi uwo nyine ubwo mwigakazi yaravuze ngo ingoma ndwe abega atagarutse ku ngoma urumva ingoma ndwe ni umuvumo se ubwo yategetse urumva ko ni n'umwami w'umushumba uzi no utegeka niwe nibyanye nibi nuko abagabekazi bazakurikirana kuko yari abifite uburenganzira ariko yateze ngo ingoma ndwi umwe gatagarutse ku ngoma ingoma ndwi ingoma ndwi harya tugarutse muri ya mibare y'ubwiru ingoma si imyaka 30 wenda ni imyaka niko bimeze ugiranije ngo ku myaka 210 nta ugarutse nta ugarutse ku ngoma noneho ikibazo ubwo kiri ni iki ngiki ubwira ubusanzwe bwerekana ukuntu abagabekazi basimburana ku ngoma nyuma y'ingoma 12 agomba kuboneka abagabekazi bo mu basangwa butaka abasangwa butaka si abasinga oya rumva muri amateka y'ibanze hera ko nyina wagihaga ari umuziga w'abakazi ntuba si mu bami b'abasangwa butaka si abaziga aba yego noneho ashyira ingoma 12 yego hazongera nyina wa ingoma 12 ubwo ni imyaka 1660 urwa ruziga ujya uvuga ibintu bisubiye uko byari biri 12 uvuye kuri gihanga ugiye kuri ganze urwimba yego ntihaza se ntihaza umugabekazi nta n'umusinga ni nyakanga
wafare kuchumu na karuwe kuru kanzu bugimba ujina kuri kiri maruzu jira umagawe kazi aruwe nina wa kigiri ndabarasa no mugesera kazi urumva ko muri uruziga muri zo nziga abatangiza uruziga baba ari abasangwa butaka ariko hagati rero ngo ni wa mwaka hagati abaha abakono abaha abakono nabega kazi bagasimburanamo mu mezi y'uwo mwaka niko twavuga abega kazi bo nibarimo cyangwa ntabwo abega kazi abaha n'abakono hagata wa muri zongo mchumi nebili wa simbra na monavu hagata wa muri zongo mchumi nebili mbega kwa kwa mga tanyi zumaka yeda mtu wakajaba simbra na mwe mbki piyo mwaka wabitejeza mwe wawurijo ikiwa zolo chabaye kumagambo woji la tangaj nukwango ayavuze niyo chibazo yote kwa shizeho arivuze divuye kumana cyangwa rivuze nkawe divuye kumana cyangwa kurumba atangaje ngo ingoma ndwi ingoma ndwi abega batagarutse ku ngoma yego igite kwa shizeho singira ngo none se singira ngo niba nibuka neza hari nahantu yigeze gusoma hari igisibo nibuka umusizi niba yitwa nde niko ngira ngo avuga imana za byayinka akavuga ko umwami umuhutu ahinduka umwega umwega akaba umututsi umututsi akaba umwami umwami akaba imana none se kuki bibaje ko oya ngo imana yabonye inka niko kitwije isigo imana yabonye inka imana yabonye inka nda urakoze cyane icyo turi kuvuga aho ngaho n'ibindi iyo tuvuga aho ngaho ho inzu z'abega zirazwi n'abagabekazi babavukamo barazwi bari bazwi n'iza abakono zirazwi n'iza abaha zirazwi ariko noneho rwogira avuze ko atanze ahanye abega ati ingoma ndwi nta mwega ugarutse ku ngoma urumva umwami arabivuze nibyo kandi n'umwami afite uburenganzira kuragwa uko ashatse ingoma ariko umubwire bw'u Rwanda rishyira igiteganyijwe buriya mu nzira z'ubwira hari inzira y'ubwira yitwa inzira y'urugomo inzira y'urugomo y'urugomo muri za 2018 habamo n'inzira bita inzira y'urugomo ivuga iki ijyanye n'ibikorwa iyo abavandimwe barwana ingoma nkuko byanahuze na mbere biremewe ariko aravuga ngo iyo abavandimwe barwana ingoma urwo ni urubanza rusumbya abantu urumva baburanira imana rero kandi baburanira imana bakoresheje imeto ubu rero utsinze niwe imana iba yemeye ni ukuvuga ko Rwogera yatanganyije intambara kuko abega ntibabyumvise ntibabyemeye si no kubyemera gute kumvise ko anyuranije n'ubushake bw'imana cyangwa se n'ukubwira ubuteye ubu rero ibyambayeho mukuri nta n'uruhare rugaragara abantu bigezemo kuko ikintu kinatangaje kugeza ubwo nuko Rwakagara wagombye kuba ari umwega uri no ku ruhande rw'abega bari bashyigikiye nyine Nyamwesa wagombaga nyine kuba ari uw'umwami ufite nyina umwega kazi nyine nka nyine amavugo musaza wo mu muryango we igitangaje nuko we Karamira Nyamwesa Rwakagara kimwe n'umwere witwa Karamira na Nyirimigabo nibo undi iteka y'umwami atanzirage ahita aribwira abantu ari babiru ni wa mwiru w'igihangage Nyirimigabo ya Marara yego noneho nibwo umwami uko abigenza
yatangira je agomba kuri gibibwira biro kagira n'abantu nibura babiri bafite imitwe y'ingabo ikomeye muri ubwo buryo rero yagira yari ifitwe yarihaye karamira kavuna ingoma nibyo byatu yabira batagarutse ku ngoma ibyo nibyo yabivuze ariko nanone abatware bafite ingabo zikomeye yari Rwakagara na Nyarwanyamutezi na Nyirimigabo abo ngabo bagombaga kukurumva ko uburyo Rwabugiri yimyemo ni umunwana bakuye mu rugo rwo kwa Nkorongo urabizi ko byagenze bamunamuzanye bitunguranye afite nyina w'umukono kazi igitangaje nuko nyine Rwakagara we akomeje kujya ku ruhande rw'amagambo ya Rwogera biranatangaje ko we yagiye ku ruhande rwa Rwabugiri ari mu baza kurwana mu gihe abo kwa Nkorongo mwisa babyivangamo yego nanone akantu gatoya ubwo byemeza ijana ku ijana ko koko Rwabugiri yari uwa Nkorongo Rwabugiri yego nyine Sezisoni yataraba Rwabugiri Sezisoni yataraba Rwabugiri yataraba Rwabugiri Rwabugiri rigizwe nyuma byaratinze yarabaye n'umwami yego yego ariko nicyo nangiye kuvuga kuko wari uvuze ikintu gikomeye uravuga uti Rwabugiri yavuye kwa Nkorongo none yari umwana we koko zero ko byagenze bitewe nuko nyine amavugo atigeze ashaka ko Rwogera yashaka umukobwa cyangwa umugore utari umwegakazi irabibangamiye kugira ngo nibura uko byagenda kose umugabekazi azabe mu bega mukuru wibangamira rero abiru baramwihoreye nawe noneho barambagiriza umukobwa umugore mwiza wabonye umukono bamurambagiriza Nkorongo babotswa kubona umukobwa mwiza ahantu wa mutego wavuze ndabyumvise bamutego noneho rero baramumurambagiriza ariko n'umwe wagore benshi noneho baramurongora ariko ijoro yarongoyeho bahita bavuga ko ari urugerero ruri mu Mutara ko bahimba bateye bahita bohereza Nkorongo yego ubwo byasaba kugira ngo nyine Rwogera ajye gusura uwo mukobwa yego nibwo yamusigaranye muri iyo minsi y'urugerero none wavukamo ubwo nyine Sezisoni yego Sezisoni wo kwa Nkorongo birumvikana ariko Rwogera yavuga ko yari uwe ku maraso ariko nabwo ntiwanabimenya mu by'ukuri kuko nabwo yagiye aryamanye Nkorongo ntiyagiye ataryamanye n'uwo mugore yirajwa kuba yarasamye n'iryo joro cyangwa se akaba atarasamye ari Rwogera wamuteye inda ntiwamenye ariko cyaje kubaho nuko nyuma yaje kumumusaba aramubwira ati munyihere nanjye nkwihere umuhungu wanjye barabagurana gutyo nsobanurira aho ngaho gatoya ntabwo mbumvise ntabwo mbumvise urumva mu buryo bushoboka Rwogera ashobora kuba ari uwabyaye ku maraso Sezisonero waje kuba Rwabugiri kimwe n'ukuntu yaba na Nkorongo yagiye uko rwose yari yamanye n'umugore we yego byose ni ibintu bishoboka byombi ariko nyuma abana umwana agize nk'imyaka 7-8 baje kumvika ati nkunda umwana we nanjye nkunda uwawe witwa nari mukantuza nindera sizo umuhungu yamuhaye bagurana abana Sezisoni aba Rwogera ku mugaragaro undi abuwa undi abuwa Nkorongo biba gutyo gusa ariko batazi ikigenderewe nibwo rero muri bwa buryo bwo kujya kwimika umwami bari bazi ko ari Nyamwesa batunguwe no kubona agahungu kavuye mu cyaro kazanye na nyina muri butunguranye barabimitse ikagangari bashaka no kurwana abo kwanduza bashaka no kurwana aba Nkorongo n'abanyamwesa Nyamwesa bari bambwiye ko ari uwo umwami ariko kuyo ngo bababeshye bavuga kwigira ibyo bitegura none bazi kubona rero babaye umwami Sezisoni na nyina
nyina murunkwezi murunkwezi no uza ati ngwiki se birabirwa bahita babwira inkoro ngo ati nuwonje kwijja muvuga nari mu rugowe nino nyine abo mwami yenda tu iyi ni detail bazazisoma n'andi hose ibyo biranditse henshi ariko ashaka kwivugira nuko kuva kuri Rwogera bavuze ati ingoma ndwi abega batagarutse ku ngoma ubwo ni ikibazo cyasubiwemo ati mbese ni ukuri cyasu ukuri ubwo ni cyari gifunguwe ni ukuzamenya niba iryo teka yaciye rijyanye n'Imana cyangwa n'inyunanije n'ubushake bw'Imana ubwo cyari gifunguye rero ni uko hazakoreshwa imiheto ukabyumva agomba kuzakoreshwa imiheto kandi imiheto yashyize irakora koko ubwo rero sinzi niba nyinjiyemo gutyo naba ngiye cya kiganiro kubera twenda gutegura cyarangirira muri iki kandi twari twateguye indasano ubwo nacyumvise ntashatse kuvuga nacyumvise rumva abavandimwe bagomba kurasana iyo abavandimwe barwana n'ingoma urwo ni urubanza rusumbye abantu nubwo atari abavandimwe abari kurwanira ingoma nyirizina ari ibijyanye n'abagabekazi kandi abagabekazi nibo babyara abami byanze bikunze niba abagabekazi bashobora kurwanira ingoma ubwo ni abami bayirwanije kuko barwanira abami babo abahungu babo nuko nuko aho ngaho rero ni intambara yakinguwe wenda ikiganiro cyo kugikora ubutaha kizaturuka aho turangirije ni intambara yakinguwe n'amagambo Rwogera avuze ati ingoma ndwi abega batagarutse ku ngoma yego yego ikibazo yanyuranyije n'ubushake bw'Imana cyangwa yajyanye n'ubushake bw'Imana mu cyo cyemezo ubwo rero icyo gisiga ni ukuburanira Imana ubwo rero ntuze kuvuga ati Musinga yimye mu buryo budasanzwe n'iki n'iki menya ko yaburaniye Imana yaburaniye Imana ikibi ni uko ni ibintu byari biteganyijwe mu bwiru mu nzira y'urugomo ariko abanyarwanda barangatangaza abakurambere bacu njyewe sinari nzi rwose n'iyo nzira y'urugomo ubwo nacyo ni ikindi kintu nibukije wenda hari uza wa mugani uzabikomozaho utwungura ubumenyi burenzeho ntabwo se wibuka no muri Bibiliya abaganira munsi bava ngo ntibamuyobotse babandi bava ngo watumwe nande n'iki ngo Imana ikabatumaho ngo muzane ingoma inkoni zanyu bose abakurwanya n'abagira bati ngo uwe inkoni iri burabye ni ubutsinzi iza ni uburabo baburanishije ni bene korarya yego n'abahungu ba Dawidi bararwanye rwose nicyo gihe kinyereka ko mu by'ukuri ububwiru rwose nk'uko ubivuga bufite aho buhuriye na buriya urumva ko ijambo ni ukuburanira Imana ngo uyu nkoni iza kurabya kuri munsi n'abandi bakora ngo ni ubutsinzi abandi aho itarabije ubutaka bwarazanye burabamira waburanira Imana rero mu Rwanda muburanira Imana mukoresha imiheto utsinze ni wowe utsinze ubwo rwo rubanza w'Imana yemeye niwe utsinda niwe utsinda nuko nuko ibyo biroroshye byo nagira ngo mukuremo itegeze kwiva muti Musinga yimye mu buryo ubu n'ubu n'ubu kandi twabonye ko ari igihangange bigaragara ko Imana abanye nawe niwe munsi akaba agikomeje kuba rukwiza kurinda kandi yari ibyo ubwami sibyo yaburaniye Imana aratsinda niwe watsinze urwo rubanza ahubwo n'ikindi kintu cya kintangaza ni izina rye izina rye buriya ngira ngo Musinga na hano hirya mu Banyankore ndetse n'abafumbira n'aba n'abandi ndetse hano hirya za Ntungamo bavuga ko Musinga ni umuntu utwara bose Musinga singa bona atwara bose urebe n'iby'amazina nyine twavuga by'amabare ni iki ubusa witwa zina buri yavukiye Musinga uriya yavukiye yitwa Ikamuronsi yaraza hafi ya za Jomba muri Congo urumva mu rugo rw'abasinga urumva yaraciye mu Rwanda
yego none avukira mu rugo ni hariya hariya ni kwa jeni urumva kwa jeni se ko ari kera cyane hari mu gihugu cya Rwabugiriye n'uzi nako kugira za kayenzi nyine kugira ku rwake kwicanze giye masisi jomba rucuru byose ari mu Rwanda nyine wa Rwabugiriye yego ibyo nda rero harambagira mu gihugu cye yego hanuko rwakamuruzo ngaho nyine ngo hafaho kwa rwakamugira Ndiyo yavukiye rero avukiye mu rugo rwa Singa no kubita Musinga. Ni kubita Musinga. Yewe no kuduhugura no kutwigisha. Ya ubwo rimwe wa mateka. Ariko urumva ko nyine n'izina ryo muntu Musinga nibivuga gutsinga gatsinga gutsinda. Ni watsinze nyine nyine. Ngomba gutsinda. None nakiriye kivugo cye cya rugwiza kurinda. Rugwiza kurinda rwa muhumuza buriya rero itangaza rugwiza kurinda ryo urose yuko avangamo ni cya Ruganzu uruta turabona rwa muhumuza iyo ni cya Ruganzu ariko rero Ruganzu avangwa yuko ari cyambara ntama ariko rugwiza kurinda riri mu bwiru bwa Ruyihanga yaruteruye muri bwa bwiru Ruyihanga yasize asigiye Kanyarwanda gahima yaruteruye mu rwiza kurinda niwe arifashemo ni igisingizo cy'umuntu wagomba gukora ibyo yakoze ibyo ni ukuvuga ngo ubwiru bwabaga bwabiteganije na akarifata iryo zina hanyuma ndetse n'akandi kabazo buriya ejo bundi nibwo nungutse ko izina ryanjye nabwo kubona naryo rya sogokuru kuvuga ngo hari ukuntu wigeze gukomoza kubwira kukunda guzanira biyoro uvuga ko hari ibyo yagiye avuga amuvugaho yavuga kuri nde avuga kuri Musinga ariko ejo muri nanjye nsomye nsanga hari ahantu bavuga ko hagomba kuvuka umwana w'isine ubwo nyine ni Rusine akaba iryo zina ryanjye ndetse n'irya sogokuru hanyuma bakavuga ko Musinga nawe nyine yari umwana kuko ahantu ngo bavugamo ko ngo nyirabiyoro ngo yeretswe ko bagomba kureka isine ikonka ikonka ubwo nyine ngo bavugaga Musinga noneho wareba n'iri zina nyine rindi rya Ruhinda Ruhindira uzahindisha umushyitsi ukabona ko rwose hari ukuntu ibintu bihura neza ijana ku ijana bigendeye mu mazina wa mugani n'amabasi nigo nibyo ariko nyine ni Rusinga mwarurenge ruzarengera bene Imana ari bene Rage ariko bene Ruhinda rwa kera rw'uvanimwe rwa buriya rurenge ni se wabo Ruhinda rw'ikaragwe Ruhinda rw'ibanze Ruhinda rw'ibanze ko waje baruhinda nyuma yego nuko ngo rero kugeza kuri Rusiye kuri uyu Musinga ya myaka 1840 nirangiye hasaga n'ari batangiye bya kera ari Ruhinda na Rurenge batangiye yego nono Ruhinda kaza yindisha isi mushitsi nono Musinga yanditse Rurenge kandi Rurenge buriya bivuga umuyaga kandi Musinga usanzwe yari umwami w'umuriro n'umuyaga nkuba mu rugenda ku isi hose zineze za interinete neze za ki byose ubwo ngubwo azanyura muri iyo nzira ashindise isi umushyitsi ariko wa mugari n'umuyaga nkuba inkuba se ateze n'ibyago byorezo akwira hose noneho akwira hose ateze ibyago byorezo ateze n'ibizazane kugeza isi yigaye harumadogedone kwigaya njyaho nibyo bavuze iriya bakagaruka ku musozi siyo ni ukwigaya nyine harumagedone ni ukwigomeka kuko isi yari igometse ariko nubwo ushyizemo harumagedone uko nyine ntabihuje n'ibyo muri bibiliya muzimu abantu bubazi ariko u Rwanda ruvuga ko ari kugira ngo buzatsinde imbigina n'imbata z'ibigina bigometse ku irage ry'imana kamerano bakazaza ku musozi rero w'ibanga ari wa wundi kwa ndigaya ndigaye ubwo kwiga kwa ndiga ndigaye nibyo bivuga siyoni ubura na siyoni nyine vuga kwigaye yewe ga yewe urumva
none se aho ikomerera urabona nk'ubu n'urugero nyine ubwo ni mwarurenge mwarurenge ruzahindisha isi imishyitsi ruzarengera bene imana rero bene irage na ruhindu ruzahindisha isi umushyitsi yego kandi hakazabaho kwigaya ngo mpita ndihuza na ziriya ntwaro za kirimbuzi zita ngo ni nuclear weapons cyangwa se arme nucléaire ko mbona ariho bigenda bishyira ubwo bagira gutya isi bakabiyubika ubwo batwakwigaya dute ariko ko na era tuvuga n'abasoma bibiliya handitse ngo ni igihe cyo guhora no kurimbura abarimbura isi bazarimbuka mbere yuko bayirimbura ntabwo byashoboka ntibayirimbure babiteganije ko bayirimbura barimbuka mbere ni uko biteganijwe bagasubiranamo nk'uko turimo kubibona ariko ntibayirimbura ababwiranye barimbuka mbere abashyizeho iyo si n'abaremye iyo si n'abari ku isi barusha imbaraga baba bashaka kuyirimbura ariko harimo ikintu gikomeye kuko mpise bibuka ko bavuga ko iriya ntwaro bateye za Hiroshima na za Nagasaki ngo zamanuye nk'uko wahoze nanjye numva kiriya kiganiro cyawe buriya cyamfashije cyane kiriya kiganiro ukoze kijyanye ndetse n'umutiba wa Rurenge wa Kimari cya Rurenge uvuga iby'inkuba zaje zikamanuka bamaze gupfumura ijuru mpita mbihuza n'ukuntu iziriya ntwaro za kirimbuzi ngo bakibara kuzitera hariya hantu ngo hejuru haturutse imvura y'amahindu batazi n'aho ivuye ngo nibwo umuntu wari utwaye indege ngo nawe ubwo yatekereje kwiyahura amaze kubona ibintu bibaye aravuga ati rwose ibintu dukoze ntabwo byari bikwiriye kuba ku nyokomuntu noneze nta n'ubwo nazi uzana nabisukurikize mu ntambara ya mbere y'iki ubudage ubwekezi ibirayi biterewe mu Burayi bari ku kirere cy'Ubwongereza bagiye bakabona bahagaritswe n'abamarayika babonye mu kirere ingabo nyinshi cyane z'abamarayika bagasubira inyuma ibyo ni ibintu bizwi mu mateka ibyo ni ibintu uzana bizo baba ibyo ni ibintu bizwi mu mateka bizwi rwose mu ntambara za vuba aho ingabo zikomeye zihagarikwa n'abamarayika bivuze nyine ko isi nubwo tuyigaragura nk'abantu hari izindi mbaraga zisumbye abari ku isi kuburyo batapfa gukora ibyo banashatse byose ariko ikintu namaze gukuramo mubwira bw'u Rwanda gikomeye ni uko abakurambere bacu bavuganaga n'Imana kuruta uko twebwe tumeze uyu munsi maze ubu twayiguyeho twatwara Imana kamerano iri muri twe tukomunikana nayo mu buryo kamerano naho ubu ngubu ni karemano abo twebwe turirwana tujya muri kamera duhamagara Imana itabaho yari mu itabaho iyo twayo byiriho ikinibaga ukuntu ibi bintu babibonaga no guhera na kare na kera na kare bakavuga bati mu myaka ibihumbi bitatu ibihumbi bitandatu izaza bizaba bimeze bityo none se sinakubwiye ko mu bana ba Yakibogo mudasobwa ni nkaho mubare murebe kure mubare mudasobwa mureba kuri umugwa kiboko mubare umugwa kiboko mudasobwa ni umugwa kiboko mubare mureba kure mudasobwa mbese ni mu Imana ni muba nk'ukuri urumva ko ni ibyago byateguwe mbere uyu munsi twite kompyuta twita mubare kompyuta gukompyutinga ni ukubara no kudasobwa no kureba kure urumva ko ibyo byose ni ibintu byari bibangiye mu mabare y'icyo gihe ariko bigomba kwigaragaza mu buzima bw'umunsi uyu munsi urumva abo bareba kure rero bacu abo biro iki bari bagifite ihura cyangwa se ibonana n'Imana nyirizi bari mu ibare ry'Imana twebwe rero abikigiye twazindariye mu gikingi cy'umwami Imana ngo bashyereze nagasana nyirankuba ko turi abazindari
ubukiro nukujya gute nukugira ngo tu amabara akanguke twokomeza kuzindara mu gikingi cy'Imana. Muri ya hari ibintu uvuga nkabona ko bimeze wa mugani nkukongera kugaruka kukuri ukavuga uti bagomba kugaruka ku ntango y'umurage y'ubumwe wa y'ubumwe yari imwe warebe ukuntu intango ba mugani ukuntu babanga ingata ngo siyo ni intango yo ngiyo intango yo ku ntango yego none n'ikibindi wareba ikibindi ari cyo nyine twisa intango ubwo ngubwo uko bayiteretse ku ntango intango ni ingata kandi bashyira ingata kakanogo bacukura bagashyiraho ingata none bagaterekaho ikibindi bakagira intango ari cyo ntango ugahita ubona ko niho guhanura niho kutubwira bati muri hari umusaza urutse kumbwira uti hari ishano twavukije ku isi ati buriya impamvu abantu baruga abandi kubaye ni uko uri muwere mu icupa ryawe niba bahaguruka bajya kwihagarika kuri tuwarete ubwiherero bakabashizemo uburozi ariko umuntu iyo babaga basangira bazenguruka gutya ntawarugumye baba basangiye kubaho no gupfa byose barabihuje barabisangiye barabisangiye ariko noneho iyo bavuga ngo intango impuzansibo insibo urabizi insibo iyo bakora ibibindi ngira ngo hari tuzagira nubwo twiga amagambo y'amuga mu buryo bw'ubwiro buriya muri ubu bwiro bakunda kurusha insibo cyane guhuza insibo insibo habamo ijambo insibo habamo ijambo isibo hakaba n'isiro n'iningo ni abantu zakomeye ariko reka twirebe icyo bita insibo insibo iyo bafashe ibumba bagiye kumbamo nk'ikibumbano hakiriya hari ibintu by'amabuye basi cyangwa ibicyogogo nk'iki bakabivanga n'ibumba yego noneho uko babivanze n'ibumba bituma bifatana kurenzaho bagakora nk'ikibindi cyangwa inkono igakomera icyo bashyizemo ni insibo ihuza amabumba ifata amabumba noneho natwe rero burya nta kintu mu bwiru bw'u Rwanda nta kintu kiri tubwoko kihaba bakoresha mo insibo nk'insibo zikoze intango rero y'ubumwe niko abanyarwanda n'ubu nabwo ari nk'intango ikozwe n'insibo nyinshi amabuye ari yafatanishije amabumba ni amabare mbese ahuje ayo mabumba ubwo ni insibo ni ukuvuga ngo rero amoko iyo tuva ibyo mwita amoko byitwa mu Rwanda insibo ngo insibo yawe niyitwa vuta insibo yanjye ni umuhinda cyangwa insibo yanjye ni umunyiginya cyangwa insibo yanjye ni umwega urumva ngo izo nsibo zose nizo zikoze intango y'ubumwe duhuriye kuri rimwe tuzi turi bamwe tukanywera ku ntango y'ubumwe ari nayo mpamvu ngiye ngo wavuze ikintu gikomeye hari ikiganiro cyangwa ngeze kumva uvugamo ko umuganura ari ukuntu tubibona gutya nk'uko twumva ko ari ukurya no kunywa ntabwo ari byo reka ahubwo kuganura utumva umuntu aba yagannye akagaruka kuri gakondo noneho mugasangira imbuto y'ubumwe cyangwa intango y'ubumwe muri gakondo mwese ese nibyo koko umuganura niwo muhango niyo nzira ikomeye mu zindi zose yubwiro se ikintu cyo kuvuga ko abantu bagomba kugaruka yubwiro nimwe inzira ikomeye cyane y'ubwiro ikomeye abantu bagarukaho bakomotse roturu kugaruka ku nkomoko yawe mugasangira umwaka imbuto y'umwaka imbuto yo kwaka imbuto yo kubaho niyo mpamvu rero buriya niriya migani y'ibisatu 180 ni umuganura ni rurenge ni mu musingo wa muri rurenge ni roturu ni uruziga rwose rwaturutse nawe usubiye rero aho waturutse kumbuka n'ugomba kurira aho waturutse wagiye cyose ari ukunyugaruka ku isoko yawe ariko se ubu ntiwazagira gutuka mu kindi kiganiro nigeze kumva ubivuga uvuga ngo amazina ukuntu bita abantu reka nzagikora ubutaha reka duhagarikire ahangaha tuzavuga uko beza amazina uko amazina yezwa n'uko atangwa sibyo biriya bavuga ngo kuyaraguriza ni byose cyangwa oya uko atangwa n'uko yezwa reka tugarukira ngaha tuzabiso nacyo tuzagitegura
nuko nuko urakoze cyane.